nziza. Haleluya. Dushimye Imana nanone kubw'aya mahirwe yo kongera kuboneka imbere yayo muri iki gitondo, izina ryayo rihimbazwe. Twicishije bugufi dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, Mana wasezeraniye abana bawe umwuka wera, izina ryawe rihimbazwe. Tuje imbere yawe dusaba umwuka wera, kandi wasezeranye utanga umwuka wera. Iryo sezerano urigira iryacu n'urubyaro rwacu, kandi urivugira uti nimusabe muzahabwa, nimukomange muzakingurirwa, kuko usaba ahabwa n'ukomanga akingurirwa. Dufite umunezero mu mitima yacu ko ibyo wasezeranye ubikora buri munsi mu bugingo bwacu. Ngaho n'uyu munsi duha umwuka wawe mu izina rya Yesu. Tugeze ku gice cya 10 ari nacyo gisoza ibi byigisho tumaze iminsi 10 twiga. Twabonye umwuka wera mu itangira, tubona ko umwuka wera ari Imana. Tubona abanyabubasha batatu bo mu ijuru, Data wa twese, Umwana n'umwuka wera. Dusobanukirwa ko umwuka wera ari Imana ifite ingabo itegeka. Tubona mu mugambi w'Imana wo kurema ko abo batatu bari bahari, kandi no mu mugambi w'Imana wo gucungura umuntu abo batatu bari bahari. Uyu munsi dufite amasezerano twahawe n'Imana yo kuduha umwuka wera, kandi twabonye ibihamya byinshi biduhamiriza ko umwuka wera yaba utizera aramukeneye, umwizera ndetse n'itorero ry'Imana. Ku musozo rero tugiye kwibaza iki kibazo ngo mbese mwakiriye umwuka wera? Nyuma y'uko umubare w'abigishwa wiyongereye, abakuru muri bo ari bo intumwa babonye ko umurimo utangiye kwiyongera, babona ko bakwiriye kugira ubafasha kugira ngo hatazagira ibipfa mu murimo kandi bikabitirirwa. Basanga bagomba guhitamo akazi kamwe, ariko kwigisha ijambo ry'Imana no gusenga aho kujya mu yindi mirimo. Nibwo bahisemo abagabo 7 buzuye umwuka wera ngo babafashe mu murimo. Muri abo harimo Stefano ndetse na Filipo. Abo nibo Bibiliya ikomeza kuvuga. Bafatanya n'intumwa, batorerwa umurimo w'ubudiyakoni, maze abizera bakomeza kwiyongera, kandi ubuntu bw'Imana bukomeza kuba kuri bo. Ijambo rero ubuntu bw'Imana turiceho akarongo kugira ngo turisobanukirwe. Iri jambo ubuntu ryakunze gukoreshwa cyane na Pawulo yandikira amatorero atandukanye ati ubuntu bube muri mwe. Ubuntu ni imbaraga y'umwuka w'Imana ikorera mu mutima w'umwizera. Ibikorwa byayo arizo mbuto z'umwuka zikagaragara inyuma. Bene uyu muntu ubwami bw'Imana buba buri muri we. Tugiye kureba aya magambo neza kugira ngo tuyasobanukirwe mu gitabo cyitwa Rengera ubuzima, igitabo cya mbere, paje ya 11 haranditsemo. Ubwami bw'Imana ntibuza nk'ibigaragarira hanze, ahubwo ni umwuka w'Imana ukorera imbere mu mutima. Wabonye ko wa mwuka w'Imana ukorera imbere mu mutima niwo witwa ubuntu bw'Imana. Imbaraga zawo zigaragarira muri kamere y'umuntu itunganywa n'imico ya Kristo. Iyo tuvuze rero muri kamere y'umuntu, dusobanukirwa neza yuko twize ko umuntu mu buryo bw'umwuka agizwe n'ibice bitatu. Hari umwuka, hari ubugingo, hari n'umubiri. Twabonye ko umwuka ari cyo cyicaro cy'Imana mu muntu. Umwuka niwo ugomba kugenga ubugingo bw'umuntu, kandi ubugingo bw'umuntu nizo ntekerezo ze. Rero hano tubonye ko imbaraga
ubwami bw'Imana ntibuza nk'ibigaragarira hanze, ahubwo ni umwuka w'Imana ukorera imbere mu mutima. Imbaraga zawo zigaragarira muri kamere y'umuntu itunganywa n'imico ya Kristo. Iyo umwuka w'Imana amaze kugera mu muntu, ahindura intekerezo ze, icyerekezo cy'ubugingo bwe kigahinduka, kubera ko aba afite umuyobozi ari we mwuka wera. Ubukire cyangwa imyanya yo hejuru, ibikoresho bihambaye, ubwubatsi buhambaye cyangwa kurimbisha amazu, si byo ngombwa mu byo gushyira imbere umurimo w'Imana. Nta kintu cyakozwe n'ubuhanga bw'abantu gishobora kugira ubwiza bwagiranwa n'imico myiza, ariyo mbuto y'umwuka wera ukorera mu mutima w'umuntu. Iyo mwuka wera amaze gufata icyicaro mu mutima w'umuntu, nta kindi kintu cyagereranywa no kuba mwuka wera atuye mu mutima w'umuntu mu bintu byose bibaho. Ahubwo uwo muntu ahita agira icyerekezo gishya, ahita agira gahunda nshya, afata ibyemezo bishya. Bene uwo muntu aba afite wa mutima wari muri Kristo Yesu. Iyo Bibiliya ivuze kuzura ubuntu, iba ivuze kuzura mwuka wera. Uko niko igaragaza jambo wigize umuntu ari we Kristo. Muri Yohana igice cya 14 haranditswe, jambo yabaye umuntu abana natwe, tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se, yuzuye ubuntu n'ukuri. Rero ijambo ry'Imana rivuze ngo Kristo yuzuye ubuntu n'ukuri, ni ukuvuga ngo yuzuye umwuka wera. Igihe rero itorero ry'intumwa ryatoranyaga intumwa Matiyasi ngo asimbure Yuda, na nyuma zitoranya abadiyakoni 7, zarebaga ko umuntu yuzuye umwuka wera. Si igitangaza no muri iki gihe rero kuba mu itoranya ry'ushyirwa mu murimo w'Imana dukwiye kureba niba umuntu yuzuye umwuka wera. Gusa birashoboka ko umuntu ashobora kuzura umwuka wera ariko atakomeza kumuhabwa buri munsi, n'uwo yari afite akigendera agasigarana ubusa. Ayo magambo tugiye kuyareba mu byaduka byo mu minsi y'imperuka ku gihamya cya 641, kandi aboneka no muri manuscript releases ya 379 n'iya 381. Ubwo ni bibi bakoreshejwe na Lusiferi bizanangira abantu mu kudasobanukirwa, kandi ukuri bari gukenera ngo bagendere kure y'imirimo y'ubuyobi kuzava mu mitima yabo nk'uko amazi ava mu kibindi cyatobotse. Kandi twabonye ko umwuka wera ari ukuri. Igihe rero umuntu atagishaka kuyoborwa n'umwuka wera, agashaka kwikorera gahunda ze, agashaka yuko azajya arengera imigambi, agashakisha ibyanditswe byo kurengera ibyo ari gukora, bene uwo muntu aba atagishaka kuyoborwa n'umwuka wera. N'umwuka wera wari umurimo, ubuntu bw'Imana bwari umurimo, buzagenda buyoyoka bumuvemo nk'uko amazi ava mu kibindi cyatobotse. Niyo mpamvu rero itorero ry'Imana buri mwaka rigomba gutoranya mu bizera. Musanzwe mubibona yuko buri mwaka burya mu itorero ry'Imana batoranya mu bizera ngo barebe abuzuye mwuka wera bashyirwa mu nshingano zo kuyobora ubwoko bw'Imana, no kureba abari mu nshingano ko bagikomeje kuzura mwuka wera. Ntabwo ari ibintu bipfa kwikora gutyo gusa mu itorero ry'Imana ngo hatoranywe abantu buri mwaka. Ni ukugira ngo harebwe niba abuzuye umwuka wera bahari kugira ngo bahabwe inshingano, no kureba mu bari mu nshingano niba nta cyahindutsemo kugira ngo zihabwe abandi, ndetse n'amaraso mashya agenda yiyongera mu itorero ry'Imana hashingiwe ku mpano umwuka wera agenda atanga. Abefeso igice cya 3:19 haranditswe ngo mumenye n'urukundo rwa Kristo ruruta uko rumenywa, ngo mwuzuzwe kugeza ku kuzura kw'Imana. Umugambi Imana ifite nuko twuzura umwuka wera, tukagira umutima wari muri Kristo Yesu, tukuzuzwa kugeza ku kuzura kw'Imana. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo tukuzuzwa kugera ku kuzura kw'Imana, ntabwo duhinduka Imana, ahubwo tugira umutima n'ubushake bimeze nk'ibyari muri Kristo Yesu. Cyakora turakomeza tukaba abantu ariko bayoborwa n'Imana. Na nyuma y'umunsi wa Pentekote byanditswe bivuga ko Petero yabwirizaga yuzuye mwuka wera mu byakozwe mu gice cya 4:8. Mu batoranijwe mu badiyakoni ba mbere, Stefano yakomeje kuzura mwuka wera abwiriza ibya Kristo cyane kugeza ubwo bamutumiza mu rukiko.
Ibyakozwe no mu gice cya 7:55 haranditse, ariko Stefano, umuntu wari ufite kwizera yuzuye umwuka wera, abwiriza Kristo mu rukiko, maze banga amagambo yabwirizaga, bababanza umwuka wera. N'uyu munsi hari benshi bari kwanga umwuka wera, babwirizwa n'abantu buzuye umwuka wera. Igihe cyose abantu buzuye umwuka wera babwiriza ubutumwa bwiza, abo babubwiriza baba bagira ngo nabo bahabwe umwuka wera. Ntabwo umwuka wera ari imvura izapfa kugwa gutyo gusa nta kintu cyabayeho. Tubonye ko Stefano yabwirije, ariko Stefano, umuntu wari ufite kwizera yuzuye umwuka wera, abwiriza Kristo mu rukiko, maze banga amagambo yabwirizaga, bababanza umwuka wera. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo aya magambo mbabwira niyo mwuka, ni nayo bugingo. Hari benshi bari guhabwa mwuka wera igihe cyose bari kumva ijambo ry'Imana kandi bakarigira imibereho y'ubugingo bwabo, bakaba bari kuzuzwa mwuka wera. Stefano arakomeza ngo, nyamara yuzura umwuka wera, arararama areba mu ijuru, abona Yesu ahagaze iburyo bw'Imana. Kuzura mwuka wera rero, iyo umuntu ijambo ry'Imana rigenga imibereho ye, akarifata buri munsi nk'ifunguro rigomba kumutunga, rya funguro yafashe akaba imibereho nk'uwagiriwe n'inama mu ijambo ry'Imana, uwo muntu aba yuzuye umwuka wera. Ariko ndagira ngo ibyo tubyumve neza, kuba umuntu yuzuye mwuka wera ntabwo bivuze yuko uwo muntu azahorana mwuka wera kuri urwo rugero. Kubera iki? Kubera yuko iyo tutakiyoborwa n'ijambo ry'Imana ngo ridutunge buri munsi, ibyo umwuka w'Imana byari muri twebwe bigenda biyoyoka. Nyuma Filipo, umwe muri babandi 7, abwiriza cyane i Samariya. Hanyuma Petero na Yohana bumvise uburyo umwuka w'Imana ari gukoresha umurimo utangaje Filipo, bamusanga i Samariya, maze abigishwa barambika ibiganza ku bantu bahasanze, buzuzwa umwuka wera. Wibuke ko turi kwiga icyigisho kivuga ngo mbese mwujujwe mwuka wera. Ibyakozwe mu gice cya 8:17, nuko babarambikaho ibiganza bahabwa umwuka wera. Filipo ntabwo yahagaze, ahubwo yakomeje kubwiriza hose, kuko twabonye ko kuzuzwa mwuka wera bijyana no gukorana n'abamarayika b'Imana. Marayika amubwira ko hari ahantu hakenewe cyane uwo mwanya. Byakozwe no mu gice cya 8, umurongo wa 26 kugera 31 haranditse, bukeye marayika w'umwami Imana abwira Filipo ati, haguruka ugana ikusi, ugere mu nzira imanuka iva i Yerusalemu ikajya i Gaza, ya yindi ica mu butayu. Arahaguruka aragenda. Nuko haza umunyetiyopiya w'inkone, umutware w'umunyabyuma w'ibintu byose bya Kandake, umugabekazi w'abanyetiyopiya. Yari yaragiye i Yerusalemu gusenga. Yasubiragaho yicaye mu igare rye, asoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Umwuka abwira Filipo ati, sanga ririya gare ujyane naryo. Filipo arirukanka yumva asoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Aramubaza ati, ibyo usoma ibyo urabyumva? Undi ati, nabibasha nte ntabonye ubinsobanurira. Yinginga Filipo ngo yurire bicarane. Inkone y'umunyetiyopiya yagendaga isoma igitabo, ifite ubushake yifuza kumenya ibirimo, ariko ntibisobanukirwe. Ni umugambi w'Imana ko abantu bose bifuza gusobanukirwa Imana izabagezaho basobanura kugira ngo buzuzwe mwuka wera. Inkone yasanze ikeneye ubusobanuro bw'ibyo yasomaga, arabisobanura, kandi inkone yari ikeneye gusobanukirwa ibya Kristo nk'uko yagendaga ibisoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Uko niko mwuka w'Imana azatuyobora ku bantu bakeneye ubusobanuro bw'ibyanditswe byera, igihe tuzakomeza kubana n'Imana ubudasiba, tubwiriza ijambo ryayo dushize amanga nka Filipo. Byakozwe n'intumwa igice cya 8:35 kugera 39 haranditswe, Filipo aterura amagambo, ahera kuri ibyo byanditswe, amubwira ubutumwa bwiza bwa Yesu. Bakigenda mu nzira bagera ku mazi, iyo nkone iramubaza iti, dore amazi, ikimbuza kubatizwa ni iki? Filipo arayisubiza ati, niba wizeye mu mutima wawe wose birashoboka. Ntabwo ari ukwizera igice. Filipo yabwiye inkone ngo niba wizeye mu mutima wawe wose birashoboka. Nayo iti, nizeye Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana. Itegeka ko bahagarika igare, baramanukana bajya mu mazi bombi, Filipo n'inkone, arayibatiza.
bavuye mu mazi, umwuka ajyana Filipo, inkone ntiyasubira kumubona, nuko ikomeza kugenda inezerewe. Filipo yari ari mu murimo ayobowe n'umwuka wera. Igihe umurimo yagombaga gukora wari urangiye ku nkone, umwuka wera yamujyanye ahandi. Filipo yavuye aho ngaho akomeza kubwiriza ubutumwa, umwuka wera amwohereza muri Azoto. Ibyakozwe n'igice cya 8:40. Ndagira mbabwire yuko muri iki cyigisho turabona ko uburyo umurimo watangiye ni nako ugomba gusoza. Ubwo abantu b'Imana bari buzuye umwuka wera, bayoborwaga n'umwuka w'Imana akabohereza aho bagomba kujya. N'uyu munsi uwo murimo ugomba gukorwa, kandi uyu munsi uwo murimo urakorwa nuko amaso y'abantu yacuzemo umwijima, badashobora kumenya ibiri gukorwa na mwuka w'Imana muri iki gihe. Mwuka wera rero yayoboye Filipo igihe yatandukanaga n'inkone. Mu Byakozwe n'igice cya 8:40 harandika, ariko Filipo abonekera muri Azoto, agenda abwiriza abantu ubutumwa bwiza mu midugudu yose kugeza aho yagereye i Kayisariya. Nyamara nubwo Filipo ndetse n'intumwa babaga bari gukora umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza mu mbaraga ikomeye, Sawuli nawe umufarisayo yabaga ari kuyogoza yangiza umurimo. Nyamara nta kizakoma mu nkokora ubutumwa bubwirizwa buyobowe n'umwuka wera. Kristo abonekera Sawuli umufarisayo ngo amukize, amwohereze gufatanya n'abo yarwanyaga. Uko niko hari abadashyigikiye umurimo muri iki gihe, nyamara bazabyemezwa n'umwuka w'Imana vuba bidatinze. Umwuka wera yatumye Ananiya wari mu murimo ngo abe ari usanga Sawuli amurambikeho ibiganza, maze umwuka wera muhumure kandi abatizwe mu izina ry'uwo yarwanyaga. Hari benshi bameze nka Sawuli, bumva aho umurimo uri gukorerwa bakumva bakora ibishoboka byose ngo umurimo uhagarare. Ariko muri abo ngabo hari ababikora batazi ko ibyo bakora atari byo, bazagirirwa amahirwe nk'ayo Sawuli yagiriye. Ariko ntiwishyire muri abo bantu, kubera ko Sawuli ibyo yakoraga yari azi ko ari gukora umurimo w'Imana. Ariko uyu munsi hari benshi basobanukiwe n'umucyo w'ijambo ry'Imana, ibyo bakora babizi. Abo ngabo rero ntibatekereze ko bazagirirwa amahirwe nk'aya Sawuli. Ariko kandi mwuka w'Imana akora uko ashaka, Imana ikora uko ishaka mu ngabo zayo. Hari abantu benshi, umubare tutazi uko ungana, bazagerwaho n'ubutumwa ku munota wa nyuma. Rero wowe niba wumva ijambo ry'Imana uyu munsi, ntiwinangire umutima ngo utekereze ko uzaba muri abo bantu. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 9:17 haranditswe, Ananiya aragenda yinjira mu nzu, amurambikaho ibiganza aramubwira ati, Sawuli mwene data, umwami Yesu wakubonekeye mu nzira waturutsemo arantumye ngo uhumuke wuzuzwe umwuka wera. Ntabwo yari agiye guhumuka gusa ngo birekeraho, yagombaga guhumuka akuzuzwa umwuka wera. Tubonye yuko haba intumwa, haba abadiyakoni ba mbere, haba barambikagaho ibiganza, bagombaga kuzuzwa umwuka wera. Ntabwo Imana itanga umwuka imugeze, ntabwo Imana itanga umwuka wera igice. Igihe cyose abantu b'Imana babaga bafite umugambi mwiza wo gukora umurimo w'Imana, Imana yabuzuzaga umwuka wayo. Tubonye rero mu Byakozwe n'igice cya 9:17 ngo Ananiya aragenda yinjira mu nzu, amurambikaho ibiganza aramubwira ati, Sawuli mwene data, umwami Yesu wakubonekereye mu nzira waturutsemo arantumye ngo uhumuke wuzuzwe umwuka wera. Sawuli rero waje guhinduka Pawulo, kuri uwo munsi yahumukagaho yagombaga kuzuzwa umwuka wera. Ibyakozwe n'igice cya 9:31, nuko itorero ryose ryari Yudaya hose n'i Galilaya n'i Samariya rigira amahoro, rirakomezwa kandi rigenda ryubaha umwami Yesu, rifashwa n'umwuka wera riragwira. Umurimo rero wakomeje gutera imbere cyane, kandi umwuka w'Imana akomeza kwemeza imitima y'abantu ndetse n'abakomeye bo mu nzego zo hejuru muri leta. Uyu munsi hari abantu b'Imana mu nzego zose biga ibyanditswe byera basenga, bakeneye guhura n'abantu buzuye umwuka wera nka Petero kugira ngo basobanurirwe ibyanditswe, ibyo bari bafiteho urujijo bikurweho, nabo buzuzwe umwuka wera. Petero yemeye irarika ry'umwuka wera, ajya kwa Koruneliyo ababwira iby'ubwami bw'Imana. Ibyakozwe n'igice cya 10:44.
murabizi neza ko Koroneliyo yari amaze iminsi asenga yiyiriza ubusa, ariko yagombaga gusobanukirwa n'ubutumwa bwiza kugira ngo yuzuzwe umwuka wera. Uko niko Imana yohereje Petero. Petero uyobowe n'umwuka w'Imana ahageze amusobanurira ibyanditswe, arangije Koroneliyo n'abo bari kumwe buzuzwa umwuka wera. Petero akivuga ibyo, umwuka wera amanukira bumvise ayo magambo bose. Ibyakozwe n'igice cya 10:44. Muzi ko twahereye mu byakozwe n'umwa tuzamuka mu gice cya 2 tugeze mu gice cya 10. Ntabwo umwuka wera yahagarariye aho, ahubwo yakomeje gukoresha intumwa zari zarahunze akarengane. Shipure niyo muzabona muri Bibiliya handitse Kupuro. Nuko ibyakozwe no mu gice cya 11 tuvuye mu gice cya 10 tugeze mu gice cya 11. Ibyakozwe no mu gice cya 11 umurongo wa 19 kugera 24. Nuko abatatanijwe n'akarengane katewe n'ibya Stefano bagera i Foyinike, kandi twabonye ko Foyinike ari muri Libani. Ubwo rero tugiye gukoresha amazina y'ubu kugira ngo byumvikane. Nuko abatatanijwe n'akarengane katewe n'ibya Stefano bagera muri Libani. Igihugu cya Libani n'uyu munsi kirahari. No mu gihugu cya Shipure no muri Siriya, ari nta wundi babwira ijambo keretse abayuda bonyine. Ariko bamwe muri abo baturutse Shipure n'Abisirene bageze muri Siriya bavugana n'Abagiriki nabo bababwira ubutumwa bwiza bw'ubwami bwa Yesu. Ukuboko k'umwami kuba kumwe nabo, abantu benshi barizera bahindukirira umwami. Iyo nkuru irumvikana igera mu matwi y'Itorero ry'i Yerusalemu, batuma Barinaba muri Siri, kuko Antiyokiya ni muri Siriya. Asohoyeyo kandi abonye ubuntu bw'Imana aranezerwa, abahugura bose ati, mugume mu mwami Yesu mumaramaje mu mitima yanyu, kuko Barinaba yari umunyangeso nziza wuzuye umwuka wera no kwizera. Abantu benshi bongererwa umwami Yesu. Aba bantu bose batumwaga babaga buzuye umwuka wera no kwizera. Bigeze muri Siriya rero cyangwa se Antiyokiya, itorero ry'Imana ryarakomeye cyane. Abizera baba benshi ugereranije n'abo mu bindi bice, ririmo ababwiriza butumwa batandukanye. Umwuka wera atoranyamo bamwe ngo bajye no kubwiriza ahandi kugira ngo umurimo waguke cyane. Mu itorero ryo muri Antiyokiya, ibyakozwe n'intumwa igice cya 13 umurongo wa 1 kugera wa 3 haranditse. Mu itorero ryo muri Antiyokiya hari abahanuzi n'abigisha rero Barinaba na Sawuli witwaga Nigero, na Lukiyose w'umunyakurene na Yemi wareranywe n'umwami Herode, hariho na Sawuli. Ubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa, umwuka wera yarababwiye ati, mundobanurire Barinaba na Sawuli bankorera umurimo mbahamagariye gukora. Uko umurimo w'Imana wagukaga niko umwanzi yawuhagurutsagamo bamwe bameze nk'abashaka kuwusenya burundu. Ariko abo bantu ntabwo umwuka wera yigeze abuza yuko umurimo ukorwa kugera ku iherezo. Ibyakozwe no mu gice cya 15 umurongo wa 1. Nuko abantu bamwe bavuye Yuda bigishaga bene data bati, nimudakebwa nk'uko umugenzo wa Mose uri, ntimubasha gukizwa. Nubwo Imana yagendaga ihagurutsa abantu ngo bakore umurimo w'Imana, niko hagendaga hahaguruka intambara za bamwe kugira ngo bawuhagarike. Ariko Pawulo mu Bagalatiya yagaragaje ko abantu atigeze abemerera. Ndetse birakomeza, ba bantu kuko bakomeje guteza impagarara. Mu byakozwe no mu gice cya 15 habaye inama i Yerusalemu kugira ngo baganire kuri iyo ngingo. Ku musozo w'iyo nama harandikwa ngo, byakozwe no mu 15:28, umwuka wera hamwe natwe twashimye kutabikoreza undi mutwaro wose keretse ibikwiriye. Mu itorero baga bazi neza ko ntacyo bakora badafashijwe n'umwuka w'Imana. Nyuma y'inama i Yerusalemu rero, intumwa zakomeje kumvira umwuka wera. Tugeze mu gice cya 16. Nibwo zagiye zigera i Derube n'i Lusitira, igice cya 16 umurongo wa 1 kugera wa 10. Nibwo Pawulo yatoranije Timoteyo kugira ngo azahinduke nawe umubwiriza butumwa, maze yuzuzwe umwuka wera azamufashe kuvuga ijambo ry'Imana muri Aziya. Ariko umwuka w'Imana yagendaga abayobora kugeza ubwo hari aho umwuka w'Imana yababuzaga kujya, yababuza bakabimenya ko babibujijwe. Yababwira ngo tugende, bakagenda. Umwuka wera rero yakomeje kubayobora kugeza ubwo abagejeje muri Turukiya no mu mujyi wa Efeso.
kuko hari abizera Pawulo ababaza ko bakiriye umwuka wera bagitangira kwizera. Ibyakozwe n'intumwa 19:2 arababaza ati, mwahawe umwuka wera mutangiye kwizera? Baramusubiza bati, ntabwo twari twumva yuko mwuka yaje. Mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa cyari nawe paji 174 haranditse, ageze mu Efeso Pawulo yabonye bene se 12 kandi nk'uko byagendekeye Apolo bari barabaye abigishwa ba Yohana Umubatiza ndetse bunguka ubumenyi bwerekeye umugambi wa Kristo. Ntibari bafite ubushobozi nk'ubwa Apolo, ariko bari bafite ukuri kumwe no kwizera kumwe, bashaka kwamamaza ubumenyi bari barakiriye. Ibyakozwe n'intumwa mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa paji 174 harakomeza, aba bavandimwe mu kwizera ntacyo bari bazi ku murimo wa mwuka wera. Igihe Pawulo yababazaga niba barahawe umwuka muziranenge, barasubije bati, ntabwo twari twumva yuko umwuka wera yaje. Pawulo ababajije ati, mwabatijwe mu batizo ki? Baramusubiza bati, umubatizo wa Yohana. Aba bavandimwe mu kwizera bategeye amatwi amagambo ya Pawulo bayitayeho, babyishimiye kandi banezerewe cyane. Kubwo kwizera bakiriye ukuri gutangaje ko igitambo gihongereye ibyaha cya Kristo, maze bamwakira nk'umucunguzi wabo. Bahereye ko babatizwa mu izina rya Yesu, kandi ubwo Pawulo yabarambikagaho ibiganza banahawe umubatizo wa mwuka muziranenge wabashoboje kuvuga indimi z'ayandi mahanga no guhanura. Bityo bari bafite ubushobozi bwo gukora nk'ababwirizabutumwa mu Efeso no mu nkengero zaho, kandi bakomeza kujya kwamamaza ubutumwa bwiza. Mu gihe cy'imvura y'umuhindo rero, mu itangira ry'umurimo w'intumwa, ikibazo abigishwa babazaga ni iki ngo, mbese mwahawe umwuka wera? N'uyu munsi iki kibazo kirabazwa ngo, mbese wujujwe mwuka wera? Ubu rero mu gihe cy'imvura y'itumba ariko mwuka wera agomba kwigaragaza cyane birenze uko byari mu gihe cy'itangira ry'umurimo. Tugomba kuzura mwuka wera. Mwuka w'Imana agomba kudukoresha umurimo urenze uw'intumwa zakoze. Niyo mpamvu umurimo ukomeye w'umubwirizabutumwa bwiza agomba kumenya niba bizera barahawe umwuka wera. Ntabwo wenda azababaza nk'uko intumwa za mbere zababazaga, kuko kwizera kwari kutaragera kuri benshi, kandi Kristo ntibari bamuzi. Ahubwo twebwe dukwiye kwimenyera ubwacu niba koko twarahawe umwuka wera, kuko handitswe ngo, Ibyakozwe mu gice cya 2:37-39, abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati, bagabo bene data, mbese tugire dute? Petero arabasubiza ati, nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwa impano y'umwuka wera, kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'Umwami Imana yacu. None se twabwirwa n'iki ko twahawe umwuka wera? Ibyakozwe mu gice cya 5:31-32. Imana yaramuzuye imushyira iburyo bwayo ngo abe ukomeye n'umukiza, ahesha Abisirayeli kwihana no kubabarirwa ibyaha. Natwe turi abagabo bo guhamya ibyo hamwe n'umwuka wera uw'Imana yahaye abayumvira. Niba wumvira Imana, ni ikimenyetso cy'uko wahawe umwuka wera. Mu gitabo cy'uburezi paji 169 haranditse, dushobora gusaba imbabazi z'ibyaha, tugasaba umwuka wera, tugasaba kuranga imico isa n'iya Kristo, tugasaba ubwenge n'imbaraga byo gukora umurimo wayo, kandi tugasaba guhabwa impano iyo ariyo yose Imana yasezeranye. Tumaze gusaba ibyo, tugomba kwizera ko tubihawe, bityo tugashimira Imana ko twabihawe. Ntabwo dukeneye gushaka igihamya kigaragara inyuma cy'uko twahawe umugisha. Imana iri mu isezerano, kandi dukwiriye kujya mu murimo wacu twizeye ko ibyo Imana ishoboye kubikora, kandi ko impano twamaze guhabwa tukaba tuyifite izagaragara igihe izaba ikenewe cyane. Imana rero irashaka ko twuzuzwa umwuka wayo, kandi nidusabe mwuka wera tuzasubizwa ngo nimwakire mwuka wera. Imana idufashe muri iki gitondo, kandi mwuka w'Imana akomeze kuzura imibereho yacu mu izina rya Yesu. Dusenga Imana. Turagushimye Mwami wacu muri iki gitondo, izina ryawe rihimbaza. Wasezeranye kutwuzuza umwuka wawe. Uko wujuje umwuka wera itorero ry'intumwa, ni nako wifuza kutwuzuza umwuka wawe. Duciye bugufi muri iki gitondo ngo twuzuze umwuka wawe.